Haleluya, haleluya. Mwami Mana, ninjye umuhungu wawe nkugarutse imbere, nje kugushima. Ntabwo mfite ishimwe nagushima rikwiye icyubahiro cyawe. Wangiriye neza, nongeye kwibuka isezerano ryawe. Uravuga ugasohoza, uriya Mana idahinduka. Nibutse ubwo wansezeranyaga yuko uzangenda imbere, nibutse ubwo wansezeranyaga yuko uzankiza, nibutse ubwo wanshyiraga mu ijwi ryawe rikampumuriza, ukambwira ko ninyura mu mazi ntacyo azantwara, nica no mu migezi itazantemba, ngo nica no mu muriro ntazashya, ngo ndetse n'ibirimi byawo ntibimfate. Disi uricyari ya Mana, ntujya uhinduka. Nongeye kugushima mubyeyi wanjye, simfite uko nagushima. Wansezeranyije ko nari mfite amatwi ntumva ariko nyafite, wasezeranyije ko nari mfite amaso ariko ntareba, ariko unyemerera kureba, unyemerera kumva. Yo mubyeyi mwiza, uvuga ko wabikoreye njyewe wakwizeye na bene data bandi bose bakwizeye. Urongera urigamba uravuga ngo uzaharura imigezi mu bidaturwa, mu butayu ahumye. Warabikoze kubw'icyubahiro cyawe. Wavuze ko uzadukura amahanga ugategeka abakobwa bacu ukabaza, abahungu bacu ukabaza, kubw'icyubahiro cyawe. Ndi kubirebesha amaso, kandi wanyemera avuga ngo ubikoreye kugira ngo nzaguhamye, nzavuge ko ari wowe wabikoze, nta yindi mana isezeranya agakiza ngo igasohoze. Nta wundi wari waratanze agakiza atari wowe Mana, wowe ukiza. Ntuzamure ishimwe, ntabwo nabasha kubivuga nk'uko byuzuye umutima wanjye. Warakoze kungira igihamya kigenda, warakoze kumpindura ubuhamya bwo kuguhamya. Haleluya. N'amahanga yose naguhimbaza, kuva ku mwana kugeza ku mukuru, n'abatakuzi bafite amatwi ariko amatwi atumva nibakumve, n'abafite amaso bazi ko bareba ariko bakeneye kureba nibakurebe. Shalom shalom. Nongeye kuguha ikaze nk'uko bisanzwe. Iyi ni Bible Poetry hamwe na Francis Zahabu. Ndakwakiriye mwene data. Si navuga ngo mu buzima urimo biragenda, ariko hari nawe bigenda. Mwese ndabakiriye hamwe kugira ngo duhamye iyi Mana, iyi Mana y'agakiza kacu. Turi kuganira, tugiye kuganira ku gice Imana yavuze ngo Abisiraheli bazabona agakiza. Abisiraheli n'abizeye Imana y'Abisiraheli twese tuzabona agakiza. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo ibi ni ibyo kurya by'abana b'Imana n'ababandi yavuze ngo nibamwumva bakamwumvira azabibahera ubuntu, kuko imbabazi ze zihoraho. Rero ubwo yatwemereye tukajya tubiganira muri Bible Poetry, nawe ejo byaba ari wowe uri kuvuga imbamutima zawe, biva muri mu marangamutima yawe ukayibwira. Hari ubuhamya iri kugukorera, hari ubuhamya yaguhaye, hari aho igukuye, hari n'aho ikujyana. Imana nishimwe ku bwawe. Komeza uyizere, komeza wumve ufite ijwi ryayo muri wowe. Reka rero ijwi ryayo ry'uyu munsi turisangire. Urirebe, uryumve. Ndasenga ngo Imana muri aka kanya itugirire neza, ifungure aya matwi yacu nk'uko tumaze kubyumva, yagufungurire maze wumve ijwi ry'Imana, igufungurire aya maso maze urebe uko dusomera ijambo, ribe urumuri rumurikira bwa buzima bwawe bwa buri munsi. Imana yatubereye agakiza kugira ngo tubashe kugenda nayo, ituyobora muri iyo ubuzima bwa buri munsi, umunsi ku munsi, iduhana umugisha. Ndagira ngo rero ntatinze ngusomere igice cyo muri Yesaya 43. Haravuga ngo Abisirayeli bazacungurwa. Dutangire ku murongo wa mbere. Imana iduhana umugisha. Ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, Isirayeli, aravuga ati: "Witinya, kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Nunyura mu mazi, nzaba ndi kumwe nawe; nuca mu migezi, ntizagutembana; nunyura mu muriro, ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Kuko ndi Uwiteka Imana yawe, Uwera wa Isirayeli, Umukiza wawe. Nagutangiriye Egiputa ho incungu, Etiyopiya n'i Seba nahatanze ku bwawe. Kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwo guha kubahwa, nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangira ubugingo bwawe. Ntutinye, kuko ndi kumwe nawe. Nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba, nzagukoranya nkukure iburengerazuba. Nzabwira ikasikasi nti: 'Barekure,' n'ikusi mpabwire nti: 'Wibimana.' Nzanira abahungu banjye bave kure, n'abakobwa banjye bave ku mpera y'isi. Nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanjye, uwo naremye kumpesha icyubahiro. Ninjye wamuremye, ninjye wamubumbye. Sohora impumyi zifite amaso n'ibipfamatwi bifite amatwi. Amahanga yose akoranywe, amoko yose aterane. Hari abo muri bo babasha kutubwira, bakatwereka ibyabayeho? Ni ikibazo. Ntibatange abagabo batsindishirizwe, cyangwa se bumve bemere ko ari iby'ukuri. Mwebwe n'umugaragu wanjye natoranyije muri abagabo bo guhamya ibyanjye, niko Uwiteka avuga, kugira ngo mumenye, munyizere, munyitegereze ko ari njye. Nta mana yambanjirije kubaho, kandi ntayizamperuka. Njyewe, njye ubwanjye, ni njyewe Uwiteka, kandi nta wundi mukiza utari njye. Ni njye wabwirije iby'agakiza, kandi ndakiza, ndabigaragaza, kandi muri mwe nta yindi mana yahabaye. Nicyo gituma muri abagabo bo kumpamya ko ari njye Mana, niko Uwiteka avuga. Kandi koko uhereye aho umucyo wabereyeho, ndiwe, ntawubasha gutesha ukuboko kwanjye. Ubwo nzakora umurimo, ninde uzankoma mu nkokora? Uwiteka Umucunguzi wanyu, Uwera wa Isirayeli, aravuga ati: Ku bwanyu natumye i Babuloni, nzamanura abaho bose ari impunzi, ari bo Bakarudaya, bazahunganywa n'inkuge zabo biratanaga. Ni njye Uwiteka, Uwera wanyu, Umuremyi wa Isirayeli n'Umwami wanyu. Umva ibyo Uwiteka avuga, ari we waremye inzira mu nyanja, agacisha inzira mu mazi menshi, agasohora amagare n'amafarashi, ingabo n'intwari baguye hamwe, ntibazabyuka, bazimye nk'uko bazimya imuri. Ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya ubu, koko ko kigiye kwaduka, ntimuzakimenya? Nzaharura inzira mu butayu. Ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Inyamaswa zo mu gasozi, ingunzu n'imbundi bizanyubaha, kuko ntanga amazi mu butayu, ngatembesha imigezi mu kidaturwa, kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranije, abantu niremeye ubwanjye ngo berekane ishimwe ryanjye. Ariko Yakobo we, ntabwo wantakiye, Isirayeli we, waranzinutswe. Ntabwo wanzaniye amatungo yawe magufi ngo untambire ibitambo byoswa, kandi ntumpesheje icyubahiro ibitambo byawe. Sinagukoresheje umurimo w'amaturo, kandi sinakuvunishije kunyosereza imibavu. Ntiwatanze ifeza ngo ungurire ibihumura neza, kandi ntiwampagije ibinure by'ibitambo byawe. Ahubwo wankoreye ibyaha byawe, wamvunishije ibicumuro byawe. Ubwanjye ni njyewe uhanagura ibicumuro byawe, nkakubabarira ku bwanjye, kandi ibyaha byawe sinzabyibuka ukundi. Nyibutsa tuburane, shinga urubanza rwawe kugira ngo utsindishirizwe. Sogokuruza wa mbere yakoze icyaha, n'abigisha bawe bancumuyeho. Nicyo kizatuma nsuzuguza abatware n'ubuturo bwera, kandi Yakobo nzamuhindura ikivume, Isirayeli nzamuhindura igitutsi. Haleluya! Imana nishimwe cyane. Ngira ngo murabyumvishe iyi nkuru, iri jambo ry'Imana ritubwiye ukuntu Isirayeli izacungurwa. Harimo ubwiru bukomeye cyane. Ndagira ngo dufatanye muri iri jambo. Herekana ukuntu Imana itanga isezerano ry'uko izagucungura wowe Isiraheli yatangiyeho ingabo nyinshi kugira ngo zipfe ku bwawe, kugira ngo ubone agakiza, kuko azi yuko iyo aguhamagaye umwumva, kuko azi yuko iyo wihannye ukagaruka akugarura mu rugo. Haleluya! Ariko rero tubashije kumva imirongo ikomeye. Ngewe nibyo nkunda kwiyumvira, nkunda kumva ibikomeye. Ubwo Umucunguzi wacu avuze ngo aza nitugenda mu mazi ngo ntacyo azadutwara, no mu migezi ntizadutembana. Haleluya! Ngo kandi no mu muriro ntituzashya, ngo n'ibirimi byaho ntibizadufata. Akongera akavuga ngo niba uzabyikorera, kandi agiye kubikora. Imana ibasha kurema, Imana ibasha gukora ibintu amaso y'umwana w'umuntu atigeze kubona kandi bikabaho. Ntabwo uzi uko waremwe, ariko yarakuremye. Iyo ubashije kuyizera, ukabyumva bino bintu, warangiza ukabasha gukora ikigusaba, ukabasha gukiranuka. Hano yari ari kuvuga ngo Isirayeli na Yakobo azabagira ibitutsi nuko bari batakimwubaha. Ariko iki ni cyo gihe atanze isezerano, aravuga ngo agiye gutembesha imigezi mu bidaturwa. Isezerano twararibonye. Kubw'urukundo rwayo yaduhaye umwana wayo w'ikinege. Uwo nguwo yazanye amahoro ahatari amahoro, azana imyumvire ahatari imyumvire. Iyo tubyumvishe duca bugufi. Uwo yaje atubwira ngo nitwihane kuko ubwami bw'Imana bwaje, twakira ubwami, tuba abana b'Imana, ngo ibya kera ntibyongere kuba ibya kera, ngo ntibizongera kwibukwa. Aleluya! Ndagira ngo rero ubikore isengesho ryawe, wige gusoma ijambo ry'Imana, noneho ubigire icyifuzo, uganire n'umufasha twahawe, ubwire Mwuka Wera, Mwuka Wera ati: "Njye ngaha." Akwemeze ati: "Dore ni hano ntagenda neza." Uko wemera ukuri kukagutsinda mu mutima wawe, niko inzira ziba ziri gucibwa mu mutima wawe. Umunsi umwe n'aka kanya twategeka ugasanga bivuyemo. Ufite imitwaro ikuremereye, urabireba wowe ukabona nta hantu Imana yaca. Imana ibasha kurema umwana w'umuntu, Imana ibasha gukiza, nawe gukize. Wizerane nanjye. Ndangiza, ndagira ngo mvuge iri sengesho, mvuge ngo: "Mwami Imana, uyu muntu udukurikiye, ukore ku mutima we, ukore ku mutima we, umutima we ubashe kwakira ubumana, umutima we ubashe kwakira gukiranuka gutangwa n'Imana, ariko gakiza kuzuye. Uyu muntu abashe kwizera uwo twahawe, Umwami wacu Yesu Kirisito. Uyu muntu mu mutima we umuhe guca bugufi, umuteremo inyota yo kubasha kugushaka, gushaka amazi y'ubugingo, amazi ajya aduhindurira imitekerereze, amazi atuma dutangira kumva. Twari tuzi ko twumva, ariko ntabwo twumvaga. Uyu muntu ndamwingingiye ngo amatwi ye yumve, ndetse arebe n'ibyo atari asanzwe areba. Hari ibintu yarebaga akagira ngo ni ibintu bisanzwe. Yibonamo itabi, ariko ntareba, ntabwo abibona uburemere bwabyo. Yibona yumva ibintu bidahesha Imana icyubahiro, ahagarara mu iteraniro ry'abantu batubaha Imana, akagira ngo ni ibintu bisanzwe. Abona ijambo rye risohoka rivuga ibitubaha Imana, akagira ngo ni ibintu byoroshye. Oya, oya, Imana ibikore, yicira inzira. Ngo yavuze ngo: "Ese ntigiye kubikora? Ese ntibizafatwa nk'ibintu bidasanzwe? Ese ntibazabimenya?" Reka babimenye ku bwawe, reka bimenyekane ko wakunze Imana. Kandi nk'uko nanjye mpagaze hano ndi igihamya cy'uko Yesu yangiriye neza, nawe yakubera ubuhamya, nawe ugatangira ukamuhamya. Birashoboka. Niba wumvise iri jambo ukumva ari ukuri, reka Uwiteka gukore ku mutima. Nta gisebo kirimo, ahubwo ubashije guhagarara ku ruhande turiho, nibwo wabona umunezero usesuye. Shalom, shalom. Rero iri sengesho ndarihagazemo kandi ndaritegetse mu butware Imana yaduhaye, mu izina twitirirwa ry'uko turi abana b'Imana, mu izina rya Yesu Kirisito dusabiramo byose, ngo Uwiteka abyumve ari mu ijuru, abikore, aguha agakiza kuzuye. Nawe mutambyi, aba ari byo wamamaza by'ukuri. Ubu ni bwo buhamya dukeneye kubwira itorero hano hanze. Tubisabye twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen. Bene data, rero iyi ni ya channel yanyu, ni Francis Zahabu TV. Nta handi ubu buhamya, ubu butumwa, iri jambo ryiza turi kubasomera ni Bible Poetry, ni ihishurirwa. Nawe ubwawe ntabwo narangiza ntakubwiye ko ukeneye kugira ihishurirwa ry'icyo Imana igushakaho, ukaba aho Imana igushaka, ukavuga ibyo Imana igushakaho, ugatekereza ibyo Imana igushakaho. Rero udufashe utangire usangize buno buhamya ahantu wumva bikenewe, nibwo nawe uzaba uvuze ubuhamya kandi uzaba ukoze umurimo, maze icyubahiro cy'Imana cyaguke hano mu isi nk'uko kiri mu ijuru. Imana izaduhana umugisha. Ni Francis Zahabu TV, content ni Bible Poetry. Shalom, shalom.